Roman! Ce e bucur? Am ce Mi s-a să convins ea ce ai trăie șerii. Acum ce zic că am ucaris. Nu se n-am au. Nu așa că ca Roman. Și a Roman e n-a oari. Ea azi e n-a oari pe. Să conam și așa că ce anum ce oasă am gurit cum pe și n-a hat. Oam băba de zi. Și a n-a oari. Ca ne șerii urăvizi Roman n-a găg. Nu se mă ricurit ai puzim eu. Unde eu urebi, eu n-au e n-a Roman. N-a găg e n-a Roman, mă n-a Roman ni yindire bashiri ntago Roman ajya kundana n'abakobwa babyushye nkuko kwawe ntakundana n'abakobwa nyine bameze bateye nk'ibigega kumva ajya kunda ibintu by'ibitunguru by'ibijumba akumuke dupfitse tugiye kese nabyo cyari cyo napfa nawe kandi jibo mbira nawe mana nyagasana Roma isubiye nari ngukumbuye niko mba abantu bagira hirya Ce muzică îți gîrini de aici? Nu știu, nu cred. Vreți, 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 nababyeyi banyu nubwo ntabazi nabwo abashoko babaranga. Mese twagukuriye kibazo. Roma koko. Koko ko funsere mwiza tuziranye. Ko Roma ugira umutima mwiza. Roma ni kuba wigira urukundo rwinshi ninde wagukoze mu bwonko. Icyo gitsina gore gikura kigukoroga mu bwonko ni cyayo. Kandi njye wuri umaye dirungiye icyo gitsina gore nakivana mu nzira. Nakivana hano ku isi. Ko njye ntabwo nkunda umuntu ubabaza umuntu. Ntituri inshuti. Ntitumaze igihe kinini cyane tuziranye. Cu ce te zumgira cum sa zaua fașe orori cu ungufu? Mai ai de vină. Vreți, vreți, vreți. Cu cui gira nu avea tunguiz? Gena cu gimonul am. Ce ce cana cu bine cu ce ce canga? Cu ane nagu cu se umvengun. Nu muti ma mizan ce vingir. Ele guraje murugo. Uri chaie tura cu acirie. Uri ucubi tecere juraje. Erega muze ubundi kintu cyari cyanangariye hanga urutse kutashatse kubyumva neza. Kandi naje nje kugusaba imbabazi. Sibyo. Wenda mu gitondo nakuza amakosa urumva. Nubwo bitari bikwiriye. Nitwaje nitwaje ubasha twite kuko mitungo yose njye yanditseho. Hakushatse wambabarira. Nyine nkubabarire. Umva ikintu ugushaka kuvuga. Yakosha. Nubundi ndagenda urumva nkuko nkuko aminsabye ariko nyine urakoze rwose. Ushatse wambabarira urumva na niyo nanagenda. Hagenda numva ko nta kibazo mfitanye n'umubyeyi wanjye. Numva yuko asigara amahoro adasigari kumva umase cyangwa ari kuntuka. Umva rero nkubwire shiri. Roman ntago muri ku rwego rumwe. Uri kumva? Wowe uri rifani Roman ni scan. Urumva rero ko nahantu muhuriye. Ese mu cyo bese waretse amagambo ndashaka Roman. Na oya shan. Ese kuki nyine kuki nkango umuntu ubabwiza ukuru bundi. Ndaga mu cyo buri gihe wombira nabi sinzi ikintu dupfa. Nabuze umunsi tuzahura ngo umbwire. Ibintu byose ariko mbahubwira byumvikana. Icya mbere mu rugo ntibakuzi. Mu rugo barakuzi ntabwo bakuzi. Mu rugo bazi fofo. Bikumva. Anatwise n'umwana none n'ikimenye imenye afite n'umwana wa Roman. Uraha ibirenge wabitambitse nguri kuza ngo kureba ngo Roman. Ntabwo muri ku rwego rumwe. Nta nubwo banakuzi. Njye wenda ndabizi uri hawa rarye. Ariko nyine abantu haba mama haba famiye yacu yose bazo bita fofu. Wumva rero uri hasi. Ntabwo usukana n'umuntu anga wana kwemera. Kandi nawe na uri umukobwa mwiza shana afite isura n'igitera umuntu akurebye mu ese mu cyumuntu aba mwiza gute nyina aba mwiza ku mutima akamwiza ku isura ariko we umeze nk'urubango kandebe ese ku mutima cyangwa mu isura ku mutima umeze nk'igitera noneho ku maso uru rubango nyine muri make uri Marie Jose uko mu cyo wagireka kuvuga ayo magambo none si wagireka kuvuga ibyo bintu se kuki mwanga ko umuntu ababwiza ukuri ere gukuri no kwanza ahubwo ikibazo nuko ubusebya no ntagara ugusebya ubu koko
kongye nsana marijose. Kare none se no no. Ubwo se mba nsana marijose hose niki? Ngewe. Nge ndi inyange bebe ndeba neza. Ikumva. Kandi noneho ejo bundi Roma yarambiye. Ngo uziko ororiye ndi kumubona kwakunda bazanka nsanga ngo gazanga zingo yabaye sexy kuri nge ngakona n'igihunyira kazi. Ni wowe nshuti magaragira mu buzima bwe. Uza amagambo yakumbwiraga. Uzukuna kuvuga uzukuna gufata. Ceceka aho ngaho. Ntago nshaka guca muri nunzira pe. N'Imana imbabarire. Nari nararahiye mvuga nti sinzongera guhura nawe. Ariko ibintu byose n'Imana ibikoze kugira ngo duhure. Ariko rero reka ngo byose kuri Roma. Ngenzira ibyaha by'abasokuruza nabo twaturutseho. Ngena nubwo ibyo bintu ngiye rwose. Ngiye unarebye buriya Nicole. Ngiye nubwo nakubwiye ngo umuntu yateye inda umugore nako uriya mukobwa mwakundanaga nako mukundana nabikubwira ko bamuteye inda nago ngiye narinzi kari. Bo ndagira ngo mvuze ikintu kimwe. Unsubize yego cyangwa oya gusa. Nta kindi kintu nshaka. Musaza wawe uremera yuko ari wowe wateye inda Aurore. Nako wamufashe ku ngufu. Urabyemera cyangwa ntago ubyemera? Ariko se Roma basi. Ndakubaza nti uremera yuko musaza wawe yafashe umukobwa dukundana ku ngufu? Ariko se Roma tubyishe ukuri. Nine basi nanjye mu mwanya mbanze mvuge. None se ko umuntu wamurenganya ngewe Nicole narago. Ariko sinzi n'ikintu nacumuye ku mana. Nimba musaza wanjye na Aurore barigiriye urukundo rwabo ari babiri. Ibyanyu aha urumva musaza wawe na Aurore musaza nyine nimba ari buretse gatoya barakundanye bamaze gukundana n'inshuti ya Aurore ukaba n'inshuti yanjye ntiwabimbwira ariko nyuma y'ibyo byose musaza wawe aza kurenga imbibi none se reka nkubwire buretse gatoya ndacyakubwira Nicole ngiyangira amahane bura nubwo mbona gutya nyicecece ngira amahane ndarakara nago umuhungu mwiza nkaho ugira amahana abahungu beze baritonda bavuga gahoro nago bavuga bazamuye Nicole Nicole please bahora nyumve uri umugome musaza wawe n'umugome basi reka ngiye nisobanura muri abagome basi wanze nisobanura famiye yanyu ni abagome basi rimwe muri abatindi basi reka ngo kose mwe mubuze n'ubundi buryo basi mwana none se Aurore sibyo nimba baramuteye inda none se nanjye nese ngiye nari ndi kumwe nawe bamuteye inda none se musaza wanjye yari ari urabyemera none se kuki utigeze ubimbwira basi ngo mbe nabizi sibyo mbe ngo nakora iki ngiki reka ngiye nashatse kubikubwira aho ukagira tuza duhuye ntabipanze reka nkubwire icyo ngutekereza Nicole ntago nakabaye nkuzizi nyiri byaha bya musaza wawe musaza wawe ni umuntu mukuru reka nkubwire ubanze unyumve ugira amahirwe n'aho ari hose aba ari muzima kuko ndarahiye njye muri Roma nzaruka ruko nihoreye oya reka nkubwire Roma musaza wanjye buriya nuko abantu tuziruze musaza wanjye nkungu ubu nago tukiri kumwe nanjye mfite agahinda kuba nsigaye ndi njyenyine niwe muntu ababyeyi badusigiye turi babiri none wowe uri kurira kubera umukobwa ngiye musaza wanjye naranamubuze nubwo sinzi n'ahantu aba wowe uri kurira kubera niyo byagenda gupfa ngo n'imodoka yamugonze ariko ibaze ibintu umuryango wanyu buri murakora ubwawe niwe si wowe wanyibwira ingororo aratwite ndavuga ni bose nashakaga kubikubwira kugira ngo umenye n'ukuntu byagenze ugahita urakara kandi ngiye buri nyiyegereza ukaba inshuti yanjye cyane ndavuga ko nakubajije umuntu umutenda wigeze umubwira none se ko nashakaga kubikubwira ugahita urakara urumva we nari gutinyuka nkakubwira ngo umusaza wanjye ngo niwe wamutenda kandi ndaryama ntabwo nsinzira ndatekereza ibintu byose bitekerezo ntibigitekereza ibintu bizima none se Aurore niwe wakubwiye ngo yamuteye inda basi niwe niko yakwibwiriye ntabwo ibyo bikureba gusa menya yuko yaba amashusho yaba ubugome bwose yaba amagambo umusaza wawe yavuze umva imyanzuro nayifashe nta kuntu wangurishiriza isambu navunikiye utambwiye tutabigiyeho inama ngo nurangiza ngo nkugumishe mu nzu yanjye iriga muzehe genda i Kigali wanyu buriya bintu nari nabitewe n'umujinya w'ukuntu wari umaze kumubita ariko wari wamuhise muzehe nicyo kintu cyabinteye umujinya rwose mpita mufata umwanzuro wo kuvuga ngo
Njenge ndi asambu nyigurishe nubundi na heza hizi. Ariko nyine ni kugusa imbabazi. Aho gusemuze. Ha hari mu rutoki, ara hirya mu rutoki. Hari ubwo hahinze. Barimo barahahinga nashyizemo amafaranga barimo barahahinga. Uragira ngo nise kumwe kuba ari kwahinga uragira ngo ngenze. Barimo barahahinga rwose. None se ubwo yasambu nyitwe uherutse kugura. Yo yo kandi nabonye utarahahinga. Ugiye ngo igurishe nayo. Oya nago nshaka kuyigurisha. Nune nagira ngo byibuze urabona bamaze kugoruba. Yibureje mu gitondo. Yewe mu gitondo urabona guhinga nacyabyibuka nabona byibagiye. Sibyo? Nzabyuka nje no kwihinga. Nange mu gitondo byuka nje kuhingira. Ndagira ngo nge ne byibuze nsige nsize ari. Ndavuze ngo ndahihingira. Yasumuze gukura komeje. Hago genda. Nisubire mu byo narindimo. Ziwaci inkundi zamba koko. Genda. Basi se gukorera iki kugira ngo byumve neza? Nta na kimwe. Nta na kimwe. Nta na kimwe ntarindije muno nshaka no kongera gusubiza. Okay basi reka mbanze nge ngende nge no kurya urumva. Genda genda. Nyine reka mbanze nge genda. Byibuze ngende nanahaze byibuze. Genda urya amafaranga wakoresheje isambu yanjye. Asumuze uko kuri seri. Ntago wandengana hanga byarangiye. Genda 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 iwanyu Kigali genda. Nese Kigali ko nta mama ngiro nta datangirayo. Uranyereza kugira yo ntikuko. Genda uzahaho ronkeye. Asemeze nta kuburi ya wambo. Nonya ngukubite. Nongera ngukubite. Ngukubita byo ntago wakongera kuri umuntu mukuru nawe. Akura se nta kuntu wareba urumva. Ukagira inkwiza kibye, ukagira inkwiza kibye. Ntazo mfite. Ntazo mfite. Na kakangana gutyo kakibye. Ntako mfite kuri wowe. Noneho se ikintu gitangaje. Koroma nise nuwa wita umugabo ko nabambira ngo iyo kubonye kura kuntu za wimari nzengu wigize ngo akantu ngo kari sexy kari kuza kamwikoreshwa akona nk'igihunyira akazi mucyo nakufite ikintu nakubwiye buse ushaka ga Roman cyane pe cyane nawe uhari nagumva namubona baragusohora inde sunsohora ibaza inzu nyine bagusohoyemo nabi kuko nubo waje witeguye genda banga mponye Roman Naga gukunda. Wimfatanya n'agahinda nifiki. Uri urero utari kwirukanga kubyagusiza. Kandi mukuru wanje nakaraye. Abizi ni ndaya bayifitiye ibyana byinshi. No muri saiza kuno ntaga kundi zingizi zabo. Yikundira ubuntu bw'ubuzima bwa Nicole. Eh nkabara abafofo. Ko ngo bafite ukuntu ngo bamuryohereza mu buryo nange nazi niko njya numva. Cyo kugira ibigambo wa muntu. Nuse ngira ibihe bigaba. Kandi mba ndiko kabwiza ukuri nuko kaga gadashaka kunyumva. Waruzi ko se nabonye amashusho nakunda nayo afite musaza wafata aurore ku ngufu warubizi ko nayabonye se ibyo warubizi gose bwo amashusho gose ninde wabara warago menya yuko nyine imana ni umukozi w'umuhanga oya oya ntago mwakuru uhemu nkubwo ngugongo aburi umuntu ubimenya oya nese yamufatiye he Niba yaramufashe ku ngufu ukaba uri kubona amashusho yamufatiye he yamufatiye musaza wanjye naga kunda kugenda mu bintu by'abakobwa hanyuma bari he murabana kutansubiza musaza wa ari he ahantu si none si nange kuba mbaye aho gutya ngiye ugira ngo ngenda byishimiye ko umva nkubwire ngo mama ninakundize ngiye ibintu utiriza Kutiriza do na nakoritse. Yego. Nge muramora munzi z'ibintu. Muramba bwiza kuri ngaje wundi narabikubwi. Ubu ngiye kuba ndanganishimye kuba musaza wanjye ngewe tutari kumwe kandi. Yara nansize ndi nimpfu. Aha. Ntago nkurenganyiriza kuburi impfu byinshi byo. N'Imana igufashe ikorohereze uri umukobwa mwiza ariko ufite umutima mubi. N'umuryango wanyu mwese mufite umutima mubi. Musaza wawe ufite umutima mubi. Nawe ufite umutima mubi. Nabaso nabanyuko nababene wanyu nabaso kuru naba mufite umutima mubi niko duwe nabishakaga sibyo nje kugusaba ikintu kimwe ndakwinginze mbabarira ni tuzajya duhura ukambona mbere yuko nkubona gifize ninzira akakanya mu kanwa kawe mu bitekerezo byawe no mu mutima wawe usiremo umuntu bitaromani uri kumva usiremo umuntu bitaromani Muri abagome ahubwo muzari ikindi kimwibutse umwana akubwiye urabona nubundi yangiye kwigendera sibyo ariko ndashaka ngusi bimeze neza nawe ubusumuze ubafite akazi k'ibihumbi 300
ntabwo aho uryoshye umeze neza kandi bigeze kumbwira yuko ibintu by'amashanyarazi rwose warebaga bikijyana imibare waruzuzaga hari ahanzi mu mujyi ufite wanyambwiye bakeneye umuntu ufite experience mu kazi ufite n'uburambe kandi ibintu abizi ko bifite komeza umbwire uba ku kazi ntago nakunyaza ukajya kugokora bakaguha imodoka y'akazi urumva inzu y'akazi ibyo kurya ni ibyabo urumva no afite ahantu na piscine uzajya ubyuka koga mbere yuko ujya mu kazi kandi kindi ntabwo n'umushoferi ugutwara bibaye akarusha abuzi kwitwara ariko byumva gute uje naha ngaha mu gasantire witwaye imodoka y'akazi abantu bose ukabemeza ukanabagura k'agacupa wajya kumbwira ibyo bintu byose wavuze byose iby'akazi kwitwara nkomeza abantu nuko umwana wanjye icyo akora ni byiza se nyumva se ahubwo ariko zero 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 byose zero sinze ako kazi uko kumva turwasamira uri kuyumva ubwo uragira ngo ndushe umujinye cyangwa umpende ubwenge cyangwa ugira ibiki ku isambu yanjye ukomeze unjijishe mbyibagirwe ariko ubwo nabyibagirwa ahantu nasohokera nkakura igitoki ubwo mbyibagirwe uko n'ubundi ikosa rakoze ntabwo ntacyo nakora ngo ndikosore ariko ndi kugira ngo nawe byibuze ujye uvuga ati nubwo umuhungu wanjye ambere ikirumbo yananiye yashatse kugurishiriza isambu urumva ansigiye akazi kameze neza karimo n'imodoka kwitwara n'inzu yo kubamo ubusa umubera mukecu ntabwo nawe wabayeho neza ngiye gusubiramo irindi jambo rimwe yese kandi nawe mucyo kandi ugende nta kibazo basi maze umubwiye ko naje kumureba jya uhura urambwiye ngo ngire ibigambo nangeze nongereho n'ibindi bigambo njya basi mbabarira njya kumubwira mbabarira naze umubwiye ko namushaka jya uhura urano ukuntu usigaye unzeyuka singusabye imbabazi mucyo ngambabarira bazi urambabariye se basi naze umubwiye ko kugira ngo umenye ko ndi kaje nshobora no kukubeshyira nkagenda nkamugudu nkabateranyaho oya sako mucyo ubundi usonze mu yihefu ngabumva unangize n'ubugari uwangiza nurangiza umubwire ngo ngiye ngo ndagiye ngo ndamubwiye ngo oya basi umubwiye ko naje mushaka kandi mushaka byihute namubwize ko wajije kumureba ngo umushaka ngo mwongere mukuzanye wenyine mumaze iminsi mutongana niko nsigaye numva avuga mukuru wanjye uwo mutongane nta kibazo dutongane twabonane kandi mvuga mu byo ndi bumbwire ko ngo utagishaka no kumubona mu maso ye byibuka ibyo nkubwiye wowe nge ndi kuvuga ibyo nge mvuga ibyo nshaka mbabaye uzampemba iki ushaka iki mucyo ntacyo wowe ko ikubita ugende wowe barakunereye barakwanze wowe umucyo ugiye ku mutima wawe kanose ko bakwanze wowe ikiza ahubwo mbwira ngiye nkutemo ibipasi by'ibigabo biba biri hano bifite ibida n'ibidigi n'ibihara ari byo uzajya witeretera wowe kuko babona uri hasi maze irenga ngo ubwenge musaza wawe n'umuntu mubi nifuzaga kubikubwira ariko kutabimbwiye ntabwo nari kubona imbaraga zo kubikubwira kutabimbwiye wabonaga ndi inyamaswa ese roma ndi umuntu mubi oya nari umuntu mubi kandi izo mpamvu z'ibyo ndi kukubwira ariko ntabwo wagakwiye kunziza njyewe ngo ibintu byawe by'iwacu byose ariko mana nacumuye iki nakoze iki ko nta muntu ntabanira neza ko ntakubereye umwana muntu ko nagufashe nk'iki nta muntu n'umwe mbanira nabi nubwo ndi kubona ibintu byose mba mubingereka ku mutwe nifitiye n'ibiro bikeya mukabyikoreza niko ngaho pasi pole sibyo pole ngatuza sibyo tuza sibyo ok ngaho icyicikere disi icyicikere sibyo watuje niko ngatuza sibyo mera neza gusa nsezeranya ko tutazongera guhura njye nawe nta n'umuntu tuzongera gukubitanira sibyo ndagusabye ndatakambye wumve ko mfite n'umujinya wawe ubu nakabaye nguhura ibyaha bya musaza wawe n'umuryango wanyu wose njye sinzongera guhura nawe ninzajya ntekereza n'inzozi zikazamo ijambo nikore ndetse na famiye ye nzajya ntukisha unsibe unyibagirwe ntukampfe mbere azoroma wanyi yaba n'umusozaza banyikoreza ibintu byose bibabaje ibintu byose umuntu azagira kuba yifitiye ibiro bikeya agira no kuba yikorera ibibazo byose by'abantu ngewe n'ubuzima bwanjye bwanze
Mvira mu rugo ibyo byose wavuze igiteranyo cyabyo ni mvira mu rugo yego ni mvira mu rugo ariko akarakaza ushatse wazukanye kwa kwari ninguke nanza guhamagara ako kazi nzakagira ariko mvira mu rugo asimuzi uri seri yego kuko nubundi reganda agende gusa cyo nchaka no kujya cyake kibando nyine banzo mbicyo nchaka eh yele shaka kugira ngo byibuze menye neza koko kazi ningeri kigali bakambaza umuntu azahita muvuga ati ari tayari kuza gukora akazi Legendura niba kagihari. Nusa akagira uzampamagara. Ariko wagiye. Nese uzabwirwa niki ko kagihari? Gendo banzure niba kagihari. Hari hari ngenda bizireka. Usanze karagiye. Ntaho kagiye. Kuko nta maguru gafite. Narome n'abona byaye. Ego muzenge burarwo. Nubwo nashatse kugurisha insambu ndagukunda. Uraze se? Yego. Tashaka icyano nicyo kiri gukure hano. Ikibando. Muze ntago ashaka ikibando. Nize ryo macyano nicyo kiri gukure hano. Reka nongere mvuga. Umvira hanga. Viranga, what's in Viranga? That's the Mazengene. What's in Viranga? Viranga, I'm wondering, Harry. Wondering, sit down. Was that Gumayo? Zaharong, eh? Sawa, Sawa. Eh, Sawa. How can you see? Nizeko gahunda yo mu cyumba wayitekereje mwaramutse ariko mwaramutse umeze ute se tumeze neza namahoro ya gahunda se wayitekereje ya gahunda yo mu cyumba se gukora iki kandi ibintu biriga mu cyumba no wabibuze ibitino byose oya ahubwo mbwira mutukira aho urumva mbwira ahubwo ari amakombo ashyashya muganga arimo se ako nawe na muganga muganga nawe urimo yarayironda Yarai na koni bari nizamu yarai zamu. Yarai ronda yarai zamu. Yarai zamu byose simbizi usibye akora nge ndabise. Kugeza isase sambira ataragira hano. Yee simbizi umuganga ubundi uvura abantu umunsi umwe ibiri tatatata. Niba barwara buri munsi. Uvuze? Amazi mu status se? Ndumva mubyiza ukuri. Ibindi kuzagira uruzumbaza muganga kabisa naho tuzanye cyane none se kari kari grand frère wawe kandi ko nzaganze ko ndi wamusange tugakubitana wamakaniye kutamukunda yego mukunda pe ni shitanza nakubwiye ko nzamukubwirira akaje kubwira ibintu byose utazajyumbaza ya ariko urumva ngize amahirwe nari nje kumureba gusanga hano kandi burangiye nawe uratwaba inshuti nta inshuti nabo ngiye nakubwiye ko nshaka kuwambera mombebe umutima urukundo kandi wambwiye kujye kubitekereza ahubwo mbwire niba bitekereje tujye mu cyumba ibyo byo kubitekerezaho biragoye ariko urumva n'ibitekerezo byanjye biba biri gutekereza ku kazi bikaba biri gutekereza imiti yo kwa muganga bikaba biri wa mama yose mayirwe mu cyumba se gukora iki mu cyumba habibiza ibiti bya muganga Uya ariko ibyo bizibite akusundireka tubyishukure sibyo buriya ngewe rero niba utanabizi harya witwa mbabarije niba nta cyumba birimo ibaza mba mbyibuka eh wambabariye basi sibyo ukamo basi ni wama akantu kanzi nyakanga na gutyi basi nagendera ubyibuze uko ibintu uri kumbwira nanjye ubwanye nagomba ndi kubyumva basi akantu kanga nuko nguko basi guko nukuri kw'Imana bonye ufite amakuru menshi umva kandi buri urebye neza nge nawe twabicuti kandi ngiye nakubira inshuti nziza buri Nicole nzi kuba inshuti nziza nundebe gutya ngiye nakubera inshuti wowe tusezera abantu bose muziranye ukahita ugira ngiye ngenyine wundi nge na umuntu iyo twamenyane nta muntu ushobora kumvanga n'uwundi muntu ngo tugire inshuti turi babiri ngiye mba urabona ko kundi bavuga ngo kubera hose icyarimwe ngiye mbera hose icyarimwe ku muganga atari inshuti yonyine agira se kamana maye shite naho ni muntu ifuza kunjira muganga uzi nshuti afite ariko gire kamubwira umva mubwire kugira ngo utazonye no kumbwira ijambo muganga mu kanwa ka kanze nguhe sample nako nta na sample kanze nkwe ikibikoye mese utazonye kumbaza muganga bazo se muganga ni byose ni muganga baby Nu am timp pentru asta.
Utuvuge ko yari imiti yo kwa muganga hano tware dufitemo abagore tubana izi se ni iminje ngeze ndi umutinga ni muganga se ni pe ubuse ubu nubunyo kwa muganga ubuse masuti urabona ari abahungu kuvuga amenye ubwenge ibaze ko nari nobere nawe ntari ryufite rewe umuntu ufite ibere ingana gutya ko muganga aranatinya kamana ishobora byose ibi bintu ni byande ni ibyo muganga zana aha ubwo ni bya Adam subwoje ngubwire ngo yari rigenera mu bujiji yambuje kubivuga none birabaye oya sha ntungire ko ibi bintu muganga yabikora sha nguri ku Imana yumva ngubwire mpompepe ushaka imenyetso byihuse ringe nshaka imenyetso byose kugira ngo ibindi bimbonye nuko ku Imana ngiye ndagi birambo batabirambo bazanamuburiye ahubwo se nta kuntu muganga twose cyangwa tukamuganiza twese sha nuko ku Imana ariko bino biro birababaje muganga ntago narinzi kwakura ibintu nk'ibi ngibi nuko ku Imana kurya twagiye mu cyumba sawo twagiye mu cyumba tukaganira n'izi bya muganga kwice ndumva ikiganiro kimbitse twakomereza mu cyumba bya muganga oya gusa ibyo ngibi binyeretse byo binyeretse ko muganga Mbareka nkubwiza ukuri. Nakuri nakuwari waje tukaya mu cyumba afitemo machine. Muganga ibi bintu ni bya muganga cyangwa ni byawe. Oya banza umbwire witwariye ni interine ninde? Babarunsobanurire ibi bintu ni bya muganga. Ni ibyo abakobwa bose baza na muganga. Ko si umwe si babiri si batatu va mu cyumba nkwereke n'ibindi giye byuze. Mu cyumba ni amasegonda ni make ari. Akose ku cyubugi. Ku cyumba utanye umva je nzajya guhesa makuru ya muganga. Kuki Mukoka, Machi, Ira Taira, Nichamana Muganga Zamko, Chico. Rani Chamoka, so we say Japan. That's impossible. There are women, she. I'm going to go to the house. Promise.